nungeye kubirizaho mwese mukurikiye metos tv aho muherereye ku migabane itandukanye nize reko muri amahoro mahoro uyu mugoroba wa none na gatatu ku minsi mirongo ibiri ninde ukwezi kwa gatanu umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na gatatu mbararikire kubana natwe mu makuru nce mugiye kubana nitwawezibone nyamusebengere reka tubanze tubagezeho ingingo z'ingenzi z'amakuru yacu y'uyu mugoroba wa na gatatu turahera mu gihugu cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo amakuru avugwa mu misozi miremire ya fizi uvira na mwenga muntara ya kivu amajepfo muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo nyuma y'iyingarimwe gusa abasirikare bagize icama ca gumino bavuye mu maka yabo abiri bari bafite mu karere ka minembwe ahitwa kurimuriza no mu gahwera aba bagize icama ca gumino bahisemo guhambira bava mu karere ka minembwe cyangwa se muri aka gace mu masaha y'ijoro berekeza ahantu hatazwi perezida wa repubulika iharanira demokarasi ya kongo felix antoine kisegiti agiye kugirira uruzinduko mu bushinwa kuva ku minsi mirongo irindwi n'ine muyu munsi kugeza ku minsi mirongo ibiri n'icyenda zo ku kwezi aho biteganyijwe ko azahura na mugenzi we w'ubushinwa ekisi jimpingi bazaganira ibiganiro bakanasinyana amasezerano menshi mu by'ubukungu ubushinjacyaha bw'igisirikare cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo byifashishije icyemezo cy'uko umuntu yipimishije icyorezo cya korona vayirasi mu guhamya ko umudepite akaba n'umunyemari edward Mwangacucu ari umunyarwanda mu gihugu cy'u rwanda perezida paul kagame yirinze kuvugira byinshi ku kibazo cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo n'u rwanda mu nama y'ubukungu ya’ y'akatare asobanura ko atari cyo cyamujanye muri iki gihugu cyo muri aziya afurika y’amajyepfo umunyamabanga mukuru w'ishyaka rya ensi ari ku butegetsi muri afurika y’Epfo, fikile mbarura yatangaje ko biteguye kwakira neza perezida w'uburusiya vuladimiri putini kandi ko ntawe uzamuta muri yombi n'ubwo bnyerikaabanyamerika n'abanyaburayi nabanya bakomeje kubisaba reka mbararikire kubana natwe mu makuru aho tugiye kuyarambura mu kanya gato wicare ubwo ubwe neza tucikwe n'amakuru y'uyu mugoroba muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo amakuru avugwa mu misozi miremire mire ya fizi uviranamwenga mu ntara ya kivu muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo kuruba amakuru ama Kuru, y'ukuri twamaze kumenya yaho gumino yerekeje nyuma yo kuva mu minembwe ikagenda amasaha y'ijoro nta muntu n'umwe isezeye nyuma y'icumweru kimwe gusa abasirikare bagize icyama cya gumino bavuye mu maka yabo abiri bari bafite mu karere ka minembwe ahitwa kurimuriza no mugahwera aba bagize icyama cya gumino bahisemo guhambira bava muri aka gace mu masaha y'ijoro berekeza ahantu hatazwi mu minsi yashize meto sitive twabagejejeho amakuru y'uko ingabo za Nyamusara bazerekeje iyi ndondo ariko ntitware twamenye icazicanye ku ndondo n'abagiye gutura twaganiriye n'umwe mu batuye mu karere ka rura mutashatse ku izina rye rimenyekana ku mpamvu z'umutekano we turongera tuganira n'umwe wo mu karere ka minembwe uri mu minembwe yatubwiye Gumino yari imaze iminsi myinshi mu minembwe aho yari ifite ka zabo mu mihana ibiri ari we gahwera na muriza yatubwiye ko izi ngabo mu by'ukuri twavuga ko bakoze uko bari bashoboye mu gutabara abaturage nubwo umubari wabo utari mwinshi ariko hari ibitero byinshi babashije gutsinda byashakaga gusenya minembwe yatubwiye ko kubera ko basaga n'abadakorana bya hafi n'abaturage birwanaho kandi niko byari kuba kuko ari icama gifite intego yabo hagiye haba ibyaha byinshi byagiye bibitirirwa kimwe nuko byitiriwe abaturage birwa ariko intego y'abaturage ba bamenyeye babasabaga gusenyera ku mugozi umwe nk'abavandimwe bakabasha gutsinda umwana zagumye kugora nk'uko bamwe basaga n'abakora ukwabo habaye mu minsi yashize nibwo bwake basanga gumino umenya yahambiriye iva mu birindiro byayo yerekeza indondo nyuma y'aho abaturage basanze izi ngabo zagumeze ahambiriye bagira amatsiko yo kumenya aho berekeye nk'uko batari bazi aho bagiye bakurikiye ikirari cyabo basanga banyuze inzira ya rugabano bambuka igasiro baca mu marundi berekeza iyi ndondo. uwo duhaye aya makuru uri ku ndondo yatubwiye ko ngo yageze ku ndondo ya kajembye kuko hari hasanzwe ababo ariko ntiyahatinda kuko yahise yerekeza mu karere ka rurambo bakaba bashinze ibirindiro byabo ahitwa mu gitoga gusa yatubwiye ko hakomeje guhishwa hiswa amakuru menshi ku cyatumye ku minnu yerekeza mu carurambo ariko atubwira ko ayo ari amakuru ari ay'abantu kuko ntabazi intego yabo gusa muri aka gace ka rurambo karimo n'abaturage birwanaho ariko nta kibazo bafitanye na bagenzi babo kuko bose basangiye umwanzi mu minembwe nanone haravugwa amakuru y'umwanzi ukomeje kugaragara mu misozi igira ndetse bakavuga ko ari nzabapima n'ingabo ze bari muri kariya karere bakaba bakorana na mayimayi bishambuke isanzwe igaba ibitero muri kariya karere ka minembwe naho igikorwa cy'iterambere kirakomeje aho bahaye bakora imihanda izazenguruka akarere kose ka minembwe prezida wa repubuliki iharanira demokarasi ya kongo felix antoini Tshisekedi agiye kugerera uruzinduko mu bushinwa kuva ku minsi mirongo ibiri ne n'ukwezi kwa gatanu kugeza ku minsi mirongo ibiri n'icenda zuku kwezi n'ubundi kwa gatanu aho biteganyijwe ko azahurana mugenzi we w'ubushinwa si Jinping bazaganira ibiganiro bakanasinyana amasezerano menshi mu bukungu abakuru b'ibihugu byombi biteganyijwe ko bazavugurura bakanasinya sezerano ya miliyari zitandatu z'amadolari azabarwa mu buryo bw'amabuye y'agaciro umuvugizi wa leta ya kongo yatangaje ko mu nama yagiranye n’abaminisitiri perezida felix santu na yatangaje ko ibiganiro n'abashoramari b'abashinwa bikomeza nyuma y'aho leta ayoboye n'abandi bafatanyabikorwa bagize ibyo bemeranyaho yabwiye inama y'abaminisitiri ko itsinda rishinzwe kwihutisha iyo mirimo ryamaze gutanga imyanzuro yaryo bityo ko hari ibiganiro n'abafatanyabikorwa b'ubushinwa bateganya gutangira imirimo mu minsi ya vuba minisitiri y'ububanyi n'amahanga y'ubushinwa yemeje iby'urugendo kuri uyu wa mbere aho ntahari n'akazi rimwe mbere kuko zashimangiwe n'umuvugizi wayo mpawo ntenga atiyo repubulika iharanira demokarasi ya kongo n'igihugu cy’ingenzi muri afurika kandi ubushuti hagati yacu n'ubushinwa bumaze igihe kirekire impande zombi zimaze igihe zifatanya mu nzego zitandukanye mu myaka ya vuba ubufatanye mu za politiki hagati yazo ko gushinga imizi kandi imikoranire ifatika yabyaye umusaruro ushimishije ubushinwa n'umufatanyabikorwa ukomeye wa kongo mu by'ubucuruzi kandi ni igihugu gifite abashoramari benshi bakorera ku butaka bwa kongo iki gihugu naco gikungahaye ku mabuye y'agaciro nkadiyama zahabu n'ibindi byinshi ubushinjacyaha bw'igisirikare cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo bwifashishije icyemezo cy'uko umuntu wipimishije icyorezo cya kovidi nayinitini mu guhamya ko umudepite akaba n'umunyemari eduard Mwangacucu ari umunyarwanda urubanza rwakomereje mu rukiko rukuru rw'igisirikare ruri kuri gereza ya ndoro muri Kinshasa ku munsi w'ejo ku minsi mirongo irindwi n'itatu ukwezi kwa gatanu umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na gatatu rushingira ku mpaka ku bwenegihugu bwa ubushinja ubushinjacaha buherutse kuvuga ko iki cemezo kigaragaza ku mwangacucu yipimishije icorezo ca covid 19 ku kigo cy'u rwanda gishinzwe ubuzima ku minsi mirongo ibiri n'umunani ukwezi kwa gatanu umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri ko canditseho ko ari umunyarwanda umuhangacucu yavuze ko mu bihye bya covid-9n se covid cumi n'icyenda we n'abanyekongo bagenzi be bipimishirizaga ikicorezo mu rwanda bagatega indege ziva ikigali zija ikinshasa kuko ikibuga c'indege cyagoma cyari gifunze gusa ngo ikicemezo kigaragaza ko ari umunyarwanda yagize ati “Icantangaje ni uko babonye gusa urupapuro rwahimbwe mu nzu yanjye kandi nkora ingendo nyinshi muzoneretse urwego rw'abinjira n'abasohoka rw'u rwanda ubu ntabwo rurimo muhangacucu yakomeje agira ati hari abanyekongo benshi banyura mu rwanda nta bundi buryo bwari buhari bwo kubwira ik'inshasa kuko ikibuga cy'indege cya goma cyari gifunze urwo rupapuro rwaje uyu mugabo muhangacucu yakomeje ahakana avuga ko uru rupapuro ari impimbano n'ubwo barusanze mu we muhangacucu akurikiranweho bizaba birimo kubangamira umutekano w'igihugu no gutunga intwaro mu buryo butemewe n'amategeko mu gihugu cy'u rwanda perezida pawulo kagame yirinze kuvuga byinshi ku kibazo cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo n'u rwanda mu nama y'ubukungu ya katari asobanura ko atari co camujyanye muri iki gihugu cyo muri aziya perezida Paul kagame yageze idoha muri katari ku minsi mirongo ibiri n'ibiri kwa gatanu umwaka wa bibiri na mirongo ibiri na gatatu n'abayobozi batandukanye baho n'abandi banyacubahiro bitabiriye inama baganira ku byerekeye ubukungu yaganiriye n'umunyamakuru jennifer zasajya ukorera Bloomberg amubaza byinshi birimo n'ikibazo cy'umutekano mu burasirazuba bwa kongo n'umwuka mubi mu mubano w'iki gihugu n'u rwanda perezida paul kagame yasobanuriye umunyamakuru ko hafashwe ibyemezo bitandukanye bigamije gukemura ibi bibazo birimo ibyafatiwe in ntayirobi muri kenya n'i rwanda muri angola kandi ko n'umuryango wa afurika yunze ubumwe uri gutanga umusanzu wawo mu kubashakira ibisubizo yageze aho agira ati ndatekereza byashoboka twakomeza kuganira bijyanye n'impamvu turi hano ibyo bibazo tubirekere abakwiye kubikemura kwa kane ku mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na kabiri nibwo hafashwe ibyemezo bya mbere bigamije gukemura ikibazo cy'umutekano muke wa kongo ni nabwo byemejwe ko hagomba kuba imishikirano ku mpande zihanganye bigaragara ko hakiri urugendo rurerure muri afurika y'amajipo umunyamabanga mukuru w'ishyaka rya enc riri ubutegetsi muri ya y'amajepfo fikile mbalula yatangaje ko biteguye kwakira neza perezida w'uburusiya Vladimir putin kandi ko ntawe uzamuta muri yombi n'ubwo abanyamerika n'abanyaburayi bakomeje kubisaba putini biteganyijwe ko mu kwa gatandatu uyu mwaka azitabira inama izahuza ibihugu bihuriye mu muryango wa bricc izabera i johannesburg muri afurika ya majepfo urukiko mpanabzaha mpuzamahanga icc rwamushyiriyeho impapuro zisaba ko atabwa muri yombi ashinjwa ibyaha by'intambara muri ikirere rusaba Afrika y'epfo kuzamufata kuko ari kimwe mu bihugu byasinya amasezerano ashiraho urwo rukiko mu kiganiro mbalula yagiranye n'umunyamakuru wa bbc stephen sakul yavuze ko putini ntaco azaba kuko atarusha ibyaha abanyamerika n'abanyaburayi ati putini ni umukuru w'igihugu utekereza ko umukuru w'igihugu yapfa gufatirwa aho ariho hose igihugu cyawe cyakoze ibyaha bingana bite ibyaha bingana bite muri Iraq and Afghanistan ababikoze mwarabafunze muri gusakuza gusa ngo putini aho gukora icazana amahoro hagati ya no n'uburusiya mba yagize aho avuga ko sakuru ku munyamakuru wa BBC ikorera mu bwongereza icu bakoze ubwo tonyi bureri wari minisitiri w'intebe yajaga gutera iraki mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatatu avuga ko hari intwaro za kirimbuzi nyamara bikaza kugaragara ko ntazo ati tonyi bureri yagiye muri iraki avuga ko hari intwaro za kirimbuzi hari uwo wigeze ubona abirwanya mu bwongereza miliyoni z'abaturage barapfuye muri irac na afganistan nyamara izo ntwaro kirimbuzi ntazo twabonye afurika y'epfo imaze iminsi irebana ayinguye n'abanyamerika ndetse n'abanyaburayi kubera ko yanze kwamagana uburusiya mu ntambara burimo na ikirere ambasaderi wa amerika muri afurika y'epfo aherutse kuvuga ko icyo gihugu cyacuruje intwaro n'uburusiya kandi buri mu bihano ibintu byarakaje afurika y'epfo agahamagazwa ndetse agasaba imbabazi reka tubashimire mwebwe mwise mwabanye na meteo tv mu makuru yacu y'uyu mugoroba na gatatu mukomeze kugira amahoro ya nyagasani nje mwari kumwe mu makuru y'uyu mugoroba nitwosboni nyamusebenge